Reka ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza. Iyi ni Kigali Daily Update News, niyo YouTube channel igenda ikugezaho amakuru yibanda cyane kuri sinema nyarwanda. Niba ari ubwa mbere dukurikire munsi ya video kuri subscribe ubundi dukomeze tugende tubana. Ngira ngo rero mwatangiye kugenda mubibona, ni umukobwa ukunzwe cyane Nana. Niwe tugiye kugarukaho rero tukubwire byinshi byihariye wamenya kuri uyu mukobwa umaze kwigarura imitima ya benshi. Amazina ye rero yitwa Uwamwizina Deje, akaba azwi nka Nana muri filimi y'uruhererekane inyura kuri televiziyo y'u Rwanda ya City Maid. Hari n'abamwita Katerina bitewe n'uko yakennye muri filimi ya Katerina. Yavuye rero cyangwa se uyu mukobwa yavukiye mu mujyi wa Kigali, ari naho yigiye amashuri y'abanza n'ayisumbuye. Yakomereje rero cyangwa nyuma yo kurangiza segonderi yize ibijyanye na sinema. Ubu ngubu aribyo byatumye abantu benshi bagenda bamumenya. Izina rye kuri ubu ngubu ndizera ko ku bantu bakunda kureba filimi nyarwanda baramuzi. Nana kuri ubu ngubu rero afite umwana w'umuhungu yamubyaye mu mwaka wa 2009 witwa Ganza. Rero muri ubu ngubu akaba uyu mwana amaze kugira imyaka igera kuri 12, dore ko yamubyaye ubwo yari akirangiza troncome. Bivuze rero ko ubu ngubu uyu Nana nubwo benshi babona ko ari umukobwa, ariko hafite umwana ndetse mukuru. Uyu mwana rero Ganza wa Nana ni ibyishimo bye kuva yavuka kugera ubu ngubu. Nanahamya ko nta kintu na kimwe kimushimisha cyangwa se cyamuhaye ibyishimo kuruta kuba afite umwana. Uyu mukobwa rero umaze kwigarurira cyangwa se kwigarurira imitima ya benshi bitewe n'uko amaze kugenda agaragara muri filime. Ashimishwa no kuba rero hari izamuhesheje ibihembo nk'uko yagiye abitangaza mu biganiro yagiye akora bigiye bitandukanye. Nana rero atuye mu Nyakabanda, ni mu mujyi wa Kigali, aho abana n'umuhungu we. Akora ibijyanye n'ubudozi, aho acuruza imyambaro ya Made in Rwanda, abadodera bakanagurishiriza mu iduka ryitwa Nana Design Collection riherereye mu mujyi rwagati munsi ya gare yo mu mujyi. Rero Nana kuri ubu ngubu ni umukobwa umaze kugira iterambere ndetse n'umukobwa umaze kugira aho agera, ndetse bitewe na filimi yagiye akina. Kuri ubu ngubu izina rye rirazwi ndetse no ku rubuga rwa Instagram. Ni umwe mu bakobwa bakurikirwa n'abantu batari bakeya, dore ko akurikirwa n'abantu barenga 100,000, ndetse ni umukobwa ugenda agaragara ko abantu benshi bagiye bamwishimira. Muri byinshi rero bitandukanye Nana yagiye avuga ko kuri ubu ngubu afite ibihembo bigera kuri 3 bitandukanye akesha umwuga wa filimi yagiye akinamo zigiye zitandukanye. Kuri ubu ngubu rero akina filimi ndetse akanabifatanya n'uriya mwuga w'ubudozi ndetse no kugurisha imyenda ikorerwa muri Nana Fashion Design Collection. Akaba ari iduka rya Nana ryitwa Nana Design Collection riherereye mu mujyi wa Kigali hafi na gare yo mu mujyi. Kuri ubu ngubu rero Nana ni umukobwa cyangwa se ni umwe mu bakinnyikazi ba filimi nyarwanda bigaragaje, ndetse ni umwe mu bakinnyi kuri ubu ngubu bahagaze neza, yaba ku kijyanye n'urufaranga, yaba ku kijyanye n'abafana, dore ko yagiye ahabwa ibihembo bitandukanye, dore ko kugeza ubu ngubu amaze kubona ibihembo bigera kuri 3 yagiye ahabwa biturutse mu gukina filimi. Nana rero kuri ubu ngubu akaba nawe cyangwa se akaba umwe mu bantu ku rubuga rwa Instagram bakurikirwa cyane biturutse kuri ubu bwamamare yagiye akura muri sinema nyarwanda. Ndagushimira cyane rero. Iyi ni Kigali Daily Update News, ni YouTube channel igenda ikugezaho amakuru yibanda cyane ku makuru abari kuvugwa muri sinema. Tugenda tuvuga byinshi wagenda umenya ku bakinnyi ba sinema nyarwanda ndetse n'andi makuru yibanda cyane kuri sinema nyarwanda. Niba ari ubwa mbere dukurikire munsi ya video kuri subscribe ubundi dukomeze tugende tubana muri gahunda zose Kigali Daily Update News igenda ikugezaho. Ndagushimira cyane.